mu buryo bwa nyayo. Siporo izakina ntuzayoberana, uzumva kagoma kanihira, uzumva imirisho n'imihamirizo, tubikesha Rayon Siporo, iyo kipe y'abanyarwanda. Rayon ni wowe dukunda, na yindi kipe yanza ku mutima. Aho kandi ababyeyi be bari ndetse n'abavandimwe be. Ubwo rero amakuru ko tugenda tuyabona turasugenda tuyabasangiza, ariko reka mbaze n'abafana nubwo wenda ari abakiba b'ikipe ya PRFC ikintu cy'urupfu kiba ari igikuba cyacitse mu ba sportif muri rusange. Urupfu rw'uyu mutoza wa PRFC mwararwumvishe? Twararwumvishe, rwaratubabaje. Urupfu yapfuye ni nk'urwo Katauti yapfuye. Yego. Ntabwo twebwe twakishima ngo nuko ari umukeba, ahubwo tugomba kwifatanya nabo mu gahinda n'akababaro, kuko twabuze umuntu wari ukenewe. Kuko ejo n'ejo bundi umukinnyi yava muri APR akaza muri Rayon, kandi n'ubundi ni ibintu dusanganywe n'abavandimwe bitari n'ibyo mu kibuga. Turi abavandimwe, turasangira hanze ubuzima bari bwa bundi turabufatanya, gusa bumva aho bari hose ko twifatanyije nabo nkanye nka Gacuma. Rwose abafana ba APR bihangane, n'abafana ba Rayon Sport baze tubafate mu mugongo. Yego, byitezwe ko kuri uyu mukino haza kubaho igikorwa cyo kunamira uyu mutoza witabye Imana, ndetse n'imikino yose isigaye ku munsi wa 26 wa Rwanda Premier League. Akaba rero twiteze ko kuri stade zose za kwakira imikino muri iyi minsi haza kubaho icyo gikorwa cyo kunamira umutoza wa APRFC wongerera imbaraga abakinnyi, akaba ari Dr Adel Azrani Munyatunisia witabye Imana ku munsi wo kuwa kabiri mu buryo butunguranye. Hano kuri stade ya Kigali turaza kubereka wenda mu buryo bw'amashusho umukino n'ujya gutangira. Byitezwe ko haza gufatwa umunota wo kwibuka ndetse no kunamira uyu mutoza witabye Imana, ndetse kandi bikaza kuba no ku mastade yose muri rusange. Turaza kubona mu by'ukuri abakinnyi, dushobora no kubona maybe n'amafoto ye kuri stade. Ni ibikorwa bigomba mu by'ukuri kuranga abasportif muri iki cyumweru cy'imikino kugeza no ku munsi w'ejo kwa gatanu. Pourquoi pas na journée izaza nyuma y'iyi journée APRFC yo ngira ngo izongera gukina imikino nyuma y'icyumweru n'ubundi cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Reka rero mbifuriza ibihe byiza. Mu kanya gato match iraza kuba itangiye, muraza kugenda mubona andi mavideo nyuma y'umukino ndetse no hagati y'umukino. Iyi ni Lorenzo Info, mukomeze mudukunde kandi mukurikira ibiganiro byacu. Nimuze rero muvuge ngo Lorenzo Info tupa ndani, Lorenzo Info tupa ndani, Lorenzo Info tupa ndani. Asante sana, bye bye. Turagukunda cyane. Nyamirambo murahabona uko abahasa habura amasaha abiri ngo umukino utangire. Ubwo mpakumbuje nyine aba diaspora bahanze y'u Rwanda, ndizera ko rwose mamukumbuye kureba iyi view ya hano kuri stade Kigali Pere mbere gato y'umukino. Bikaba byiza kurushaho iyo Rayon Sport igiye kwakirira, kubera ko murabizi ko ni ekipe imwe mu makipe afite abafana benshi hano mu Rwanda. Ubwo nirinze kuvuga ko ariyo ya mbere, kubera ko nyine hari ababijurira. Ntabwo ari ngiye uca urwo rubanza, kubera ko ntabwo ari ngiye ufite data. Bimeze gute rero iyo match ijya gutangira? Abare bajya baririmba ngo umunsi Rayon Sport izakina ngo uzumva kagoma kanihira. Ntabwo karatangira kunihira, kubera ko harabura nibura amasaha abiri ngo umukino utangira hano kuri stade Kigali Pere. Turi muri parking ya stade hano nyine aho abafana baparika, ndetse kandi hari imirimo itandukanye yo kwigisha imodoka n'ibindi byinshi. Ni compound nziza cyane, ni complexe sportif. Hano hepfo hari ibibuga, hari ikibuga cya football gikinirwaho na 3e division, hakazamo akandi kabuga gato gafite n'amasikariye yo kwicaramo, na kabuga gakinirwamo handball n'indi mikino igiye itandukanye. Urabona ko vraiment icyahoze cyitwa tapi rouge cyabaye tapi vert, kubera ko hasigaye haryoshye sana. Rayon Sport igiye kwakira ekipe ya Etincelle yo mu karere ka Rubavu. Ni umukino w'umunsi wa 26 wa Rwanda Premier League. Etincelle iyakeneye kurusha ekipe iyo ariyo yose, kubera ko ni ikipe iri mu byago byo kumanuka mu gihe itakwitwara neza muri imikino. Navuga itani isigaye nyine ya championnat. Rayon Sport igikombe birasa nkaho yakivuyeho, nubwo APRFC itaragitwara neza, ariko Rayon Sport yakivuyeho mu by'ukuri. Ariko yakaniye cyane igikombe cy'amahoro. Mwumvishe ibyo Rugangura atagazaga mu rugo rw'imikino, avuga ko abakinnyi nubwo atari ibintu hagararaho cyane rwose ngo bazafata prime iremereye mu gihe basezerera ekipe ya Bugesera bakajya kuri final. Rugangura yatinyutse avuga ko
ngo buri mukinnyi azahabwa miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda. That is crazy, that is insane. Ni ibintu biba bidasanzwe, ariko njye ntabwo nabyizeye. Ubwo niba wizera Rugangura cyane wowe ubyizera, ariko njye ntabwo nabyizeye. Amafaranga azatangwa azaba ari menshi, ariko mu by'ukuri ntabwo navuga ko azagera kuri miliyoni 2. Ni nyinshi cyane. Abakinnyi nka 20 bahaye miliyoni 2 zaba ari miliyoni, abakinnyi 10 ni 20 miliyoni 40. Ntabwo Rayon Sports azatanga amafaranga menshi cyane, ariko prime izaba iri hejuru. Cyo turacyizeye ni imikino izaza nyuma y'icyumweru cy'icyunamo kizatangira tariki 14, hazaba ari ku cyumweru, ndetse tariki 7 urakoze, hazaba ari ku cyumweru kigasozwa tariki 13. Ubwo rero Rayon Sports irimo iritegura umukino ku buryo bukomeye cyane, ku buryo rwose buri hejuru cyane. Navuga ko ariyo business Rayon Sports irambirijeho, ariko murabizi ko n'ubushize muri weekend Rayon Sports kwa gatanu yagiye gutsindira Huye itsinda equipe ya Mukura. Ni equipe nkuru umukino wose Rayon Sports bayawukaniye, kubera ko niyo confidence yuko izasezera Bugesera bituruka ku buryo igomba kwitwara muri imikino nyine ya championnat yegereje muri iyi minsi. Rayon Sports yiteguye gute? Mu kanya gato nabonaga abakinnyi bagenda binjira rutorongo. Sinzi impamvu Rayon Sports abakinnyi bataza muri bisi bari kumwe, cyangwa se ariko nta na bisi Rayon Sports ifite, nta bisi ifite muri iyi minsi. Mbonye umuzamu Kadimendi yayinjira hano mu irembo rinini, no kwa turi yatuye he abare muze hano, ubundi muze hano babancagaye banyikije. Abare muze hano baravuga ngo munsi Rayon Sports izakina ngo uzumva Kagoma kanihira. Mubimbwire mbyumve, mubivuge mu buryo bwa nyayo. Rayon Sports izakina ntuzayoberana, uzumva Kagoma kanihira, uzumva imirisho n'imihamirizo, tubikesha Rayon Sports, iyo kipe y'Abanyarwanda. Rayon ni wowe dukunda, nta yindi kipe yaza ku mutima. Horana imana ubutwari n'intsinzi. That's a perfect rendition. Ariko mana y'u Rwanda. Ndashaka mumubwire ikintu kimwe, kuko ngeze hano kuri stade habura amasaha 2 n'iminota nka 30 umukino utangire. Urumva mpageze saa 6 n'igice, match iratangira ku isaha y'isa 9. Reka nguhereho umureyo abayumva gute habura amasaha menshi ngo match itangire. Bishoboka bite ko umuntu yaza kuri stade akagera mbere ya saa 6 kandi match iri saa 9? Uwo mutima mukura he? Saa 6 mufata ibyo kurya he? Kuki muzakirikare cyane? Murakoze cyane. Njyewe nahoraga nkumva kuri Radio Rwanda nkagira ngo uri umuntu w'umusaza. Wamenye se? Nakumenye Lorenzo. Yego. Njyewe Imana iramfashije kuba nkubonye cyane, naturutse ahantu bita mu Nzove. Oh wow. Ku ruganda rwa Skol. Niyo mpamvu rero kuba twabukereye twageze hano kare, niyo mpamvu twiteguye n'amanota 3 y'uyu munsi. Turayashaka nk'uko umuntu ashaka ibiryo. None se ubu wariye ibya saa 6? Yewe n'ubu biryo nabifashe neza, ndumva meze neza cyane. Niyo mpamvu mfite uno mwuka. Iri zuba saa 9 riragera ukira no kuri stade. Yewe abadata we, ahubwo amasaha atinze kugera. Amasaha atinze kugera kugira ngo twebwe twigaragaze mu kibuga. Ibwira bare bari kuri Lorenzo mfa kumenye neza ubundi witwa nde? Amazina yanjye nitwa Bumba Kareja, bamenyere ku izina rya Kanyota. Ku izina rya Kanyota ku ruganda rwa Skol mu Nzove. Niyo mpamvu ruherekeje rwamaze no kwestara hano ibyo kuba ibintu bimeze. Abantu ubu ngubu ndagira ngo ibintu byose tubasavinge neza mu kanya, ibintu bigenda no mu kibuga kandi ariko tunasavingana n'abakinnyi baturutse iwanyu mu makarere ka Majyaruguru. Aha ngaho nawe mbwira ubu wamaze kurya ibya saa 6? cyane cyane njyewe aho ubona nabifata saa 2 kubera ko saa 1 ubundi biba bimaze gushya. Saa 2 nkabifata kuko ubu mba ndazengurutse umujyi wa Kigali. Yego. None se kuki muzinduka cyane? Kuki mutandukanye na Ngendane nawe mu bikona nta kiza kibayo. Lorenzo, nta kiza kiba mu bikona. Aba n'abafana b'ikipe ya Rayon Sports mu by'ukuri murabibona ko babukereye. Ntabwo nigeze mvugana nabo, ntangiye gutera kamera ngo bageze amakuru avugwa mbere y'uyu mukino. Mbona rwose barahari habura amasaha nibura nka 2 n'igice ngo umukino utangire, ariko urabona ko bazakirikare bakihanganira izuba, bakihanganira inzara yo kuri stade murayizi. Bivuze ngo uhageze saa 5
aragera ku isaha 11 akiri hano kuri stade ya Kigali Pere Inyamirambo. Bisaba nyine kwihanganira byinshi, bisaba kwihanganira izuba. Abana bato bambaye jezi bivuze ngo nabana bo mu Nzove babona abakinyi bagiye muri jogging mu gitondo bakabasaba jezi bakazibaha. Urabona ko nabana basa neza, bakiye bameze neza. Wa mugani hari uburebe buravukanwa. Ubwo nane makipe n'inyasura yakinye bazambwira uburyo wenda nabo urukundo rw'iyo kipe baruvukana, ariko kubareyo byo biri obvious, ibintu bigaragara cyane mu by'ukuri uburyo bakunda ikipe yabo. Mu kanya ku saa 9 Rayon Sport nibwo iza kwakira ikipe ya Etincelle. Nabwiye ko Etincelle ikeneye amanota cyane ku buryo bukomeye, kubera ko ni ikipe iri mu byago byo kumanuka mu cyiciro cya kabiri. Ubwo ni mukino nawo ukomeye, ni umukino wa Marine FC n'ikipe uzaba ku munsi w'ejo. Marine FC n'ikipe ya Bugesera. Umukino wa PFC yo yagombaga gusura ikipe ya Kigali hano kuri Kigali Pere, byo murabizi ko wasubitswe. Ni ku busabe bwa PFC no kubwumvikane bw'amakipe yombi nyuma y'ikipe ya PFC yabuze mu by'ukuri umwe mu batoza bayo Dr Ader Azran witabye Imana ku munsi wo kuwa kabiri. Ku munsi wo kwa kabiri aguye iwe mu nzu mu by'ukuri mu buryo butunguranye cyane. APRFC rero iri mu gihe cyo navuga cyo kwirabura, cyo kunamira n'igihe cy'akabaro nyine kubura uyu mutoza. Twari twiteze ko uyu munsi ari bwo umuryango wa Der Zran aza kugera i Kigali mu Rwanda, baje mu by'ukuri gutabara ndetse no gutwara umubiri w'uyu mutoza bakamujyana mu gihugu cya Tunisia aho akomoka, aho kandi ababyeyi be bari ndetse n'abavandimwe be. Ubwo rero amakuru ko tugenda tuyabona turasugenda tuyabasangiza, ariko reka mbaze n'abafana nubwo wenda arabakiba b'ikipe ya PFC ikintu cy'urupfu kiba ari igikuba cyacitse mu ba sportif muri rusange. Urupfu rw'uyu mutoza wa PFC mwararwumvishe? Twararwumvishe, rwaratubabaje. Urupfu yapfuye ni nk'urwo Katauti yapfuye. Yego. Ntabwo twebwe twakishima ngo nuko ari umukeba, ahubwo tugomba kwifatanya nabo mu gahinda n'akababaro, kuko twabuze umuntu wari ukenewe. Kuko ejo n'ejo bundi umukinnyi yava muri APR akaza muri Rayon, kandi n'ubundi ni ibintu dusanganywe n'abavandimwe bitari n'ibyo mu kibuga. Turi abavandimwe, turasangira hanze ubuzima bari bwa bundi turabufatanya. Gusa bumva aho bari hose ko twifatanyije nabo, nkanye nka Gacuma rwose. Abafana ba APR bihangane, n'abafana ba Rayon Sport baze tubafate mu mugongo. Yego, byitezwe ko kuri uyu mukino haza kubaho igikorwa cyo kunamira uyu mutoza witabye Imana ndetse n'imikino yose isigaye ku munsi wa 26 wa Rwanda Premier League. Akaba rero twiteze ko kuri stade zose za kwakira imikino muri iyi minsi haza kubaho icyo gikorwa cyo kunamira umutoza wa APRFC wongerera imbaraga abakinnyi, akaba ari Dr Ader Azran umunyatunisia witabye Imana ku munsi wo kuwa kabiri mu buryo butunguranye. Hano kuri stade ya Kigali turaza kubereka wenda mu buryo bw'amashusho umukino n'ujya gutangira. Byitezwe ko haza gufatwa umunota wo kwibuka ndetse no kunamira uyu mutoza witabye Imana, ndetse kandi bikaza kuba no ku mastade yose muri rusange. Turaza kubona mu by'ukuri abakinnyi, dushobora no kubona maybe n'amafoto ye kuri stade. N'ibikorwa bigomba mu by'ukuri kuranga aba sportif muri iki cyumweru cy'imikino kugeza no ku munsi w'ejo kwa gatanu. Et pourquoi pas na journée izaza nyuma y'iyi journée APRFC yo ngira ngo izongera gukina imikino nyuma y'icyumweru n'ubundi cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Reka rero mbifuriza ibihe byiza. Mu kanya gato match iraza kuba itangiye, muraza kugenda mubona andi mavideo nyuma y'umukino ndetse no hagati y'umukino. Iyi ni Lorenzo Info, mukomeze mudukunde kandi mukurikira ibiganiro byacu. Nimuze rero muvuge ngo Lorenzo Info tupa ndani, Lorenzo Info tupa ndani, Lorenzo Info tupa ndani. Asante sana, bye bye. Turagukunda cyane. Bande bafana kuki imbere y'amasaha menshi ngo match itangire mwe mwageze anga? Urabizi nkanjye musabye Imana Manuel Alias Gacuma. Yego. Gahunda yanjye niyo gushishikariza abafana ba Rayon Sport Yego. bose kuza hano kuri stade bakitabira imikino, nubwo igikombe cyagiye ariko twebwe duhorana murari. None se Gacuma, igikombe cyaragiye urabyivugiye mu gihe cyana Etincelle. Hari amakipe turimo turabona abafana bacitse ku kibuga muri iki gihe, yewe narimo kwitwara neza, yewe nazatwara igikombe. Uwo mutima ukomeza ukurikira equipe ya Rayon Sport, igikombe bisa nkaho cyagiye mukura kuki mutandukanye. Ubundi twebwe umva itandukaniro ryacu. Ubureyo burya buravukanwa, ngo ubureyo burya ni nk'ingabi, abimana yahaye barabuvukana bakazarinda babusazana. Urumva rero twebwe Yego. ubureyo bwacu twarabuvukanye, tugomba no kurinda tubusazana. Yego. Abandi ntabwo ari abafana, sinabakunzi, urumva, ahubwo abo nabacancuro.
yego urabizi ko umucancuro y'umwimye akazi umunsi umwe ejo ntagaruka iwawe ariko twebwe turi abakunzi impamvu mbivuga APR ntabwo igiye gutwara igikombe igiye kugitwara ejo bundi stade ntihari yambaye ubusa ariko wabonye ukuntu ihuye nari nacurije wabonye ukuntu kwa mukuru wabonye ukuntu twashwanyaguje twari tumeze neza twebwe rero umure yagira ishyaka hava akagira yaba n'uruhinja ruri mu nda ya nyina rwitegura kuvuka ruba rukubita nyina akagera ruvuga ati gira vuba ngere ku isi njye gufana Gikundiro yawe. Mwe musanze nimo kuvuga amakuru Rayon Sport yatangiye kwinjira no mu isoko neza mu buryo busa nkaho bweruye turimo turatangaza amafaranga azava zagurwa abakinnyi beza bakomeye mu bakinnyi turimo kuvuga ku munsi w'ejo nababwiye umukinnyi umwe uzaza gakina hagati mu kibuga uzaturuka mu gihugu cya Tanzania Yusufu Ali hanyuma kandi ubwo uyu munsi twanababwiye uwitwa Bayo Sharif Bayo w'ikipe ya Kiyovu Sport ndetse na Richard Bazomo wa Kirongozi nawe Rayon Sport yifuza mu by'ukuri ushaka kuzaza kwiyunga ku bandi bakinnyi ba Rayon Sport sezo itaha. Ayo makuru urimo murayumva mukiyumva gute murumva sezo itaha mufite imbaraga nyinshi? Twebwe iyo tuyumvishe gutyo bitwongera imbaraga tubara nimba twari dufite 80% duhita tugira 100% cyo kugira imbaraga nyinshi ahubwo abaterankunga bacu nka Skol urabona nk'uruganda Skol ruba rwihitabiriye cyane rwahageze kare urumva abaterankunga bose Kanari nibaze rwose bashyiremo amafaranga ubundi wirebere umwaka utaha igikombe azaba ari cyareze ngaho nawe mbwira nibura umukino ugiye gutangira mu kanya ku saa 9 arabura amasaha agira kuri 2 ngo umukino utangire kuko tugiye kugera ku saa 7 ubu ngubu urahagereza ukibyihanganiye. Murakoze Lorenzo nitwa Nyirinkwaya Juma nanjye ndi umufana wa Rayon Sport ndi umukunzi ndi umukunzi wa Rayon Sport. Rayon Sport rero munsi iri bukine nanjye bundi mu gifungo cya Mwinzuma Ramazani ariko navuze ati ndabyuka kare ngenge kuri stade ya Kigali saa 7 ngomba kuba ngeze kuri stade kugira ngo nze kubona nizo mbaraga zo kuko nge mvuza ingoma ndi umukraza mva muri emuci match generation yego rero niyo mpamvu mba nageze hano kuri stade kare ngavuga ati ngomba kuhagera kare baze bahansanga be nkabutana amakuru yanze numve mubake ukuntu bimeze barayo mvuze nyine uhisuta wana nayo akabusayo gayo naho ubundi match y'uyu munsi Tenseri irubavu yaratubabashe cyane uyu munsi namiyaga tugomba kuyishiriramo. Hano nimo nabona bareyo babana hari umuyobozi umwe w'ikipe wavuze ko rwose ejo bundi yavuze ko ngo abafana bakiri bato cyane akenshi usanga ari aba APR kubera ko ari iratwara ibikombe byinshi muri iki gihe nk'imyaka 4 yose ishize APR niyo yatwaye ibikombe bya shampiyona abana batoya ngiye kubabaza bakundira Rayon Sport iki ko batayibona itwara ibikombe byinshi muri iki gihe bigenda biteye sha gaho twibwire ndagufasha mikoro nta kibazo bahita mu gisheri vuga cyane nta muri uvuga gutyo banyita mu gisheri sare Ponce yego mugisha ndi umukunzi wa Rayon Sport nuruka mu Nzove uturuka mu Nzove none se Rayon Sport ikundira iki ko muri iki gihe itarimo gutwara ibikombe byinshi kuki utafana APR kandi itwara ibikombe nyikundira kwihangana kwayo uyikundira kwihangana none se sha uzatangira kwihangana ungana gutya uzarinda usaza ntabwo uzasaza iri murage oya wizeye kuzanesha ufite imyaka ingahe mfite imyaka 14 ukunda Rayon Sport ndayemera cyane idatwara ibikombe cyane se ndayibona rwose wambaye na jezi rwose yise neza iki ni igikundire bana umujene akabara yisomye je ngiye ndayemera ndanayoba none se wikundira muri imyaka ntabwo itwara igikombe ntabwo itwara ibikombe byinshi hari APR itwara ibikombe kuki udafana APR ntabwo nyikundira gutwara ibikombe ukundira iki nyikundira kuko Rayon Sport gikundiro cy'abanyarwanda ikipe y'umubyeyi Bikira Mariya hanyuma sha wowe ufite imyaka ndabona ari nk'itanu je mfite imyaka 10 vuga cyane je mfite imyaka 10 Rayon Sport ikundira iki je Rayon Sport nyikundira kwihangana kwayo nkayikundira nibara yambara ubururu n'umweru ndabona wana bwambaye neza cyane akajezi ndo akaguri aka kajezi nagawe n'umukinnyi bita Adolphe wagawe na Adolphe Hakizimana Adolphe abakinnyi bagenda baha abafana amajezi kabisa biryohera amera neza cyane nawe rero nawe uvuge ijezi ni ndayiguhaye ijezi nayahawe n'umuntu wita Kalisa Rashid Chabese n'abakinnyi abajezi ariko mu hariya mu Nzove wow none se nkawe ufite imyaka ingahe ufite imyaka 15 none se watangiye gukunda Rayon Sport ryari natangiye gukunda Rayon Sport mfite imyaka 9 imyaka 9 none kwidatwara ibikombe muri imyaka sirita ibikombe bya shampiyona n'iki gikombe ntizagitwara nizaba ari imyaka 5 yikurikiranye idatwara igikombe umva Rayon Sport itazakurwaza umutima tuzatwara icyamahoro ariko dufite umukinnyi bita Papakayi Muirekeve Rune Muirekeve Papakayi uriya warabikora ase nk'ubifana APR wari kubiki oya
wari kuzajya uhora wishimye twara ibikombe imeze neza cyane. gufana APR ni nko kujya imageragere. imitima yinangiye barimbukiye mu bikona uretse Kagame na Kabarebe abagabo Imana yishimiraga